Telefone nari maze kunanirwa, dore aho namucigatiriye. Icara nyoko. Ariko rata mwana wanje, mama we, ndaje. Icara aho ngaho ntuhave, urumva? Kari papa, umwana ukomeza kwicara. Bireha, bireha, umukobwa wanjye ikibazo kirimo arimo nabujije kunyicariza umwana. Mpereza, mpereza. Ariko umwana nje ntari uwanjye. Ntabwo ari wawe. Ntabwo umwana. Zigamira, zigamira, waragenze wabuze umwana kuko zibigisha abasinzi ngo bagasinda inka ziba muyago kumutabona ko mu ntego iri joro wazirohoye. Njya gufasha umwana, njya kuri tuwarete nsanga wamwishe. Uyu se yarakunaniye, apimye sama nusangara umwana wiraba n'uwapfusha. Ari nde yaba kuza? Uburinganire karindagira. Ntabwo nari ubwo nyine uravuze ngo ni uburindagire, ni uburindagire, niko batwigishaga ku muntu. Mwana wa ihoho ihorere. Uyu mwana ntabwo uzi ukuntu Ihorere wabyawe yamuzi. n'ikirimarima. Ntabwo uzi. Gapani yafata umwana neza, naho weho ubikunane mpfira ku mwana. Mpereza umwana Ntabwo ari wanje wa wowe kintu. mubyeyi. Nyina w'umwana Mpereza amenywa na umwana nyina. wanje wa kintu. Nyina w'umwana amenywa na Mpereza nyina. umwana wanje. Wakwibesha. Urampereza umwana wanje. Nubwo nambaye nagukuramo nkagusatura Gusatura. Ntabwo ni muri kundeberara, ntabwo nabyemera. Kurimira ku nkoni, irambika iyo nkoni nkwere. Ntabwo nabyemera. Urampereza umwana wanjye ngo ntari kunsekera he? Ariko barayanjye barayampaye. Fata wowe gafatwa mpiriwe, uramushoboye. Runteye n'umujinya ntane, nahita mujana no kwa nyirakuru maze ukamwara. Naje Ngo uravuze ngo wamutura hasi. Naje kukubitisha izamfunyiragura. Naje ngukamishiriza amata. Njye kuri wese nsanga Amata wewe umwana y'ihene. wanjye wamwicaye. Amata y'ihene niyo Nawe abana. tubona akakugendereye. Amata y'ihene niyo abana abarera neza bagakora neza, niyo ashoboka kugogoreka mu nda, naho ay'inka ntabwo. Hano, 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 hano. Uzaba umugabo, ntabwo ari umukobwa, azaba umugabo nawe biramutegeka. Uzaba intwari pe Kampuci. Koko mbona wibaraguzwa nkaho mutararana mwana, niho wabona umwana nangwa. Mwihorere nti ayewe gapaniye imfura yanjye gapome gapaniye, ariko ayo mazina uri kuyumva neza: gapaniye imfura yanjye, gapome ubuheta sawe. Yemwe, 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 nta kintu. Ntago ndavuze impundu rwose, Imana nta kintu isama rwose. Uhumura neza no gutagwa. Nzaja ndaja no gusenga. Kuri gapaniye. Nzaja ndaja no gusenga, nzaja ndaja no gusenga. Papa, ndakuza. None wasanga abana bana nta n'umwe wacu kigiye garuka mbese yihute kandi. Zana urufunguzo wa mugore we! Zana urufunguzo! Zana urufunguzo wa mugore we!